Nujya mu cyaro buriya uzasanga abagore aribo batunze ingo cyane cyane, buriya abagabo bo mu cyaro abenshi ni abaprincesse. Akubita mu Urumva isuka kuri rwa kabiri. rwego nta nubwo umurima wujyamo. Hari n'uwujyamo saa 5 baba batashye. Abamama nibo bahinga nibo kugera bahinga saa kugeza 9. nimugoroba. None ikindi ugasanga ni na wa wundi ashobora no kuba ari umubaji, ugasanga aribarije saa 4 zirarangiye, ahise aza mu rugo avanyemo ntuza aricariye nyine uduhumbi tw'10 two mu bubaji ni utwo. Ariko ugasanga abamama bo mu cyaro barakora, ngaho iri mu guhinga, yagiye mu gishanga, yagiye muri koperative, yagiye muri ibi n'ibi, haje umushinga mushyashya, ibyo bintu byose yabikubayemo. Mu Buriya bimina abadamu birimo. bo mu cyaro barakora cyane, uzanasanga ari amajorité, ari bamwe mu batunze urugo. Ariko nundeba no mu mijyi uzasanga akenshi abagabo nibo uba usanga bayoboye ingo, banatunze ingo cyane cyane. Ariko noneho ugahita usanga nubwo harimo kwa gufatanya, nubwo hari kugira ute, iyo umugabo abuze akazi urugo rurahungabana. Mon cher, ntihazagire umuntu, reka tubivugemo. Hari ingo twifuza, hari uburyo twese twumva turi empowered, tugomba gufatanya, ariko reka turebe muri reality. Iyo umugabo abuze akazi mu rugo, urugo urabibona ko ruhungabana. Akenshi ubona nawe menshi. Hari n'igihe Na akenshi muri kenshi sosiyete yacu nyinshi, akenshi niwe umugabo winjiza niwe menshi. winjiza menshi, sibyo? None ugahita usanga rwa rugo rurahungabanye, nawe ubwe niwe muntu wa mbere ubanza guhungabanya urugo.